Ntugatinye guhera ku busa, ahubwo utinye gusigara aho ngaho uri. Buri muntu wese watangiye ikintu gikomeye yabanje kugerageza ari wenyine, rimwe na rimwe atanizeye neza aho bigana. Ariko icyo bose bahuriyeho ni ugukomera ku nzozi zabo no kudacika intege. Ibyo ukora uyu munsi nibyo bizubaka ejo hawe. Nubwo byaba bitoroshye, jya wivuga, wibaze uti: "Ese nintangira uyu munsi, aho nshaka kugera bizashoboka?" Ntukarebe ko ibintu bihagaze uyu munsi, ntukabirebe rwose ngo bihagaze nabi, kuko burya umunsi mwiza ufite ni uyu munsi. Ahubwo jya ureba aho ushaka kugana. Hitamo gutangira, hitamo kugerageza, kandi wowe wenyine urahagije kugira ngo ubigereho. Nk'ubwo urumva kuba ushaka gukura mu buzima bwawe, nta wundi muntu ubyitayeho, nta muntu ufite mu biganza usibye weho gusa. Hari igihe wumva ko ntaho uri kugana, ukumva ko ibintu byose bimeze nk'aho bigusiga, ukibaza niba koko hari ikintu kizigira gihinduka mu buzima bwawe. Ariko ndakubwira ino nama ngo ntutinye guhera ku busa, ahubwo utinye gusigara aho ngaho uri, utinye gusigara mu buzima buryana. Kuko uyu munsi tekereza imyaka umaze, tekereza iyo aba ari support ukeneye, ibibazo ko uyu munsi utarayibona. Ahubwo we tangira uyu munsi, ubishyiremo ubushake ku mbaraga zawe. Dore umwanzuro ni uyu nguyu: banza wemere aho uri uyu munsi, ariko ntiwemere kuhaguma. Tangira buhoro buhoro, ariko uko bucya ni kugenda ujya mbere. Nta kintu gisa nk'ibyishimo byo kubona uri kugera aho wifuzaga kugera. Ni ukuri, tangira n'utwo duto duto. Igihe cyiza ufite uyu munsi, intekerezo nziza ufite uyu munsi, ubushake bwawe ufite uyu munsi bizakugera ahantu hakomeye cyane, bizakugeza n'ahantu hakomeye cyane. Kora uko ushoboye, ukoreshe ibyo ufite uyu munsi kandi ukore ibyo ubashije, ariko ntukemere gukomeza kubaho mu nzozi gusa. Fata icyemezo ukore nubwo bitoroshye. Iyi ngiyi ni Big Win TV, nawe njye ni Cyubahiro. Iyi ni inama y'umunsi. Niba wakunze ikiganiro, nta kabuza dukore subscribe. Turabakunda, ciao ciao.